Musanze City man. Summer Country Tour ni igitaramo kigiye guhuza abahanzi bakomeye mu Rwanda barimo Bruce Melody ndetse na The Ben Kitoko Bibarwa ndetse na Bwiza. Turi mu karere ka Musanze, turi mu mujyi wa Musanze already. Aha turi kuri gare, turi kumwe n'abantu batandukanye, turi kureba uko imyiteguro imeze muri rusange. Igitaramo kiraba ku munsi w'ejo kuwa gatandatu mu ijoro ryo kuwa gatanu, nibwo turi kumwe n'abatuye muri mujyi wa Musanze kugira ngo batubwire mu by'ukuri imbamutima zabo n'uburyo bagiye kwakira igitaramo, ndetse kandi tunaganire kuri aba bahanzi. Mufite ibibazo bitatu ndi buze kumubaza, hanyuma nabisubiza neza ndi ready kumuha ticket. Ngo ikaze. Yeah. Bakwita amazina yanjye nitwa Niyonsenga Anselme Shaban. Shaban, Musanze ko mbona mukonje cyane ku munsi w'ejo, nta gitaramo gihari, bimeze bite? Si ugereranyije ukareba ukuntu amatara ari kwaka wabona ko dukonje. Aha, ni iki bigaragaza ko muri uyu mujyi ari igitaramo? Ubushuhe ni bwinshi n'abantu bagukikije uri kubareba cyane. Hanyuma are you ready gusubiza ibibazo ngiye kubaza? Turiteguye kabisa Amulodi. Manzi nyibutse igitaramo kigiye kuba kizaba kirimo abaye bahanzi. Harimo Bruce Melody n'abandi bahanzi batandukanye na The Ben. Bashaka kudutaramira nyine Musanze bakaduhasho. Hanyuma se hagati ya Bruce Melody na The Ben hari umuhanzi ufana? Byihariye. Bruce Melody abikora cyane tu. Bruce Melody ni wawe. Turirimbo twe tujya dukubita harimo nka Kenyuma. Nubwo wenda biri urakoze cyane. Ikibazo cya mbere Shaban. Ikibazo cya mbere nize ndirimbo 10 za Bruce Melody zagurutsa stade y'akarere ka Musanze ku munsi w'ejo nk'umufana wa Bruce Melody. Izo ni nyinshi cyane, ariko kunyine guhita ngwisha ku ndirimbo 10 urabona ko aka kamwanya ho byagorana. Wavuga zingahe? Wavuga Kenyuma. Oya, wavuga indirimbo umubare, mbwira umubare. Nshobora wenda nko gukora nk'indirimbo nk'eshatu nanga 5 za Bruce Melody. Mbwira indirimbo 5 za Bruce Melody zabaye hit ku munsi w'ejo zishobora kuzatuma abantu muri stade rwose bahaguruka. Kini kibazo cya mbere. Yego. Ya mbere hari Popo ukashiramo na ya mbere ngo niye Pompo. Niwe mera Pompo. Ngo niwe mera Pompo. Oya ari mu bitro neza twumve. Ngo niwe mera Pompo. Ababibona nyine. Ya kabiri ni Akinyuma. Rimbo twumve. Ngo biragaragara ngo baby niwe bena ngo nza kujya Kinyuma. Ya gatatu. Na hands up. Gatatu hands up. Dutemo twumve niwize. Niba nawe ufite agahinda. Abafana ba Bruce Melody 001 muri he? 001. Abafana ba The Ben bari he? The Ben nawe. Okay. Tumaze kumva indirimbo 3, hasigaye 2. Za Bruce Melody. Hari na sawa ego. Sawa. Na Buruku. Sawa ni ya Bruce Melody. Na yandi ariko wikwihuta. Watubwiye 3. Hasigaye 2. Iya kane ni iyi. Hari na yandi bavuga mo yako yowe. Uko mbona bikaze. Ibi ni biki? Uko mbona bikaze njewe ndumiwe. Yitwa gute? Hari nakani. Oya bayita gute ndirimbo? Ntabwo ndi kwibuka izina ryayo, ariko uko biri kose ni indirimbo 5 za Bruce Melody maze kumva 3 hasigaye 2. Yego. Hari na yindi bita Samoya. Tukiri ku kibazo cya mbere. Ariko urumva amaze gukora indirimbo. Iyi karita urayibona? Ndayibona kandi nayisinda kwanza. Hari Samoya. Samoya nayo ni sawa. Samoya muri dushe phone. Samoya urasaga nikokinze. Nayo sawa. Ejo Samoya zaba wikokinze. Samoya imbere cyane. Wibutse ko turi mu mujyi wa Musanze, turi igitaramo Summer Country Tour, igitaramo bya The Ben Bruce Melody.
iya gatanu iya gatanu hari inzoga ni pepi nzagukubita ikinyafu nzagukubita ikinyafu yitwa ngo pepi ibyo wigiramo ni ikinyafu bayita ikinyafu nyine tu ya fo arya witwa nitwa niyo nsenga nseni bishabani Shabani nakwisera shiti Shabani okay Shabani indirimbo eshanu za Bruce Melody iya gatanu ngo yitwa gute ikinyafu amaze kuzitubwira hasigaye ibibazo bibiri ticket Shabani ndayigwa kabisa ndayigwa ariko ibibazo biri n'ubisubiza neza ikibazo cya kabiri kirabaza ngo abantu bazajya mu gitaramo ku munsi w'ejo kuwa gatandatu muri stade y'akarere ka Musanze kwinjira ni amafaranga angahe? Yego 2000 ibihumbi bibiri ibihumbi bibiri ikibazo cya gatatu ahangaha uraza kuyarya ariko ntabwo ari ibihumbi bibiri gusa urambwira ahasanzwe nyine njyewe icyo numvishe cyane ni uko ejo nanjye nzatanga bibiri kujyana injire ejo kibikira ku mamoto icyo kibiri urakigura akantu ejo uzakigura akantu ndaza kugira reka tujye ku kibazo cya gatatu ikibazo cya gatatu kirabaza ngo ushaka kugura tiketi kuri telefone uri mu rugo ukazagera kuri stade werekana message ugahita winjira kuri telefone isanzwe wakanda iyihe mibare oya urongera igisubiremo ikibazo kumve neza ikibazo wacyumvise neza ushaka kugura itike yo kwinjira mu gitaramo cya Bruce Melody na The Ben kizabera mu karere ka Musanze ukayigura ukoresheje telefone yawe ngendanwa ukanda iyihe mibare kuri mama hari imibare basize kuri ntuza ku twafishe bagiye batukwereka ubwo hari imibare ni kode nyine ya ntuza ni kode ya mope akanyenyeri ijana mirongo inani na kabiri akanyenyeri ijana mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe yego kode ugashiraho kode ugashiraho ntuza ariko nyine abo ni ukumva turi kumwe nande Kaponsiani ubusanzwe nitwa Konde Boy tunisha Konde Boy igitaramo cyo Musanze yitegura ubusanzwe ni fresh nari wowe umumotari ufite moto uzenguruka umujyi wari uwawe wabonye umujyi hirya no hino bimeze gute umujyi ucokoza wagira hari abandi bantu binjiye mu mujyi ku buryo umujyi uri kwaka byadanje umujyi uri kwaka byadanje urimo akavucaca umujyi uraryoshye uri kwaka kubera ko ejo ufite ishuri kiryoshye ni ishuri tuzaba twatwitara hejuru cyane cyari rwose hari igitaramo kizaba mu karere ka Musanze igitaramo kizaba kirimo abahanzi Kitoko, Bwiza, The Ben kumwe na Bruce Melody. Ejo tubagomba kuzaza kudutaramira hano i Musanze. igitaramo cyitwa gute Igitaramo Samna Country. Samna Country. oya subiramo Samina Country. oya subiramo amafaranga utayabura Oya. cyitwa Sama Country. Sama Country Joa, thank you so much. Ikibazo cya kabiri umuntu ashaka kugura tike akoresheje telefone akanda imibare kuri momo izo mibare rero nibyo natwe twabashije kuzimenya neza ariko urumva nindamuka tubimenye n'abandi ndaza ku buryo turaza ku buryo twabyaza n'abandi icyo kwinjira hari ahasanzwe ni bibiri VIP ni 5 VVIP ni 10
ikibazo cya gatatu. Igitaramo cyateguwe n'abandi. cyateguwe n'abandi cyateguwe ni iki gitaramo cyateguwe na Bruce Melody na The Ben bashyigikiwe kumwe na Mitsingi motari bamukuru Bruce Melody na The Ben bateguye igitaramo. bayiteguye ko bazimazemo bari no kwamamaza Mitsingi Yahiye cyangwa nyamuye? bamujyaniye kasi nayibwiwe Okay. motari bamujyaniye kasi Hagati ya Bruce Melody na The Ben wemerana. ni ikiganiro na Bruce Melody Gutegura indirimbo za Bruce Melody wemera hariya kuri kamera umanza batera n'akaziki ku ndirimbo ya mbere 078 yabonye uburyo tugaragariza ibyishimo byawe unatugira icyo ubwira abanyarwanda dore ngaha yaje wayabonye witwa amazina witwa Onsia wayabonye reba kuri telefone Onsiani yishimye ni neza ejo ngo ibibazo byari byoroshye turanyariye turabashyigikiye Bruce Melody hejuru cyane turamushyigikiye 001 Munyakazi turamushyigikiye ikigoma cyo SP6 toothpaste uyu ni umuti w'amenyo ugufasha kugira amenyo meza akanwa gahumura neza kandi gafite ubuzima bwiza. Uyu muti kandi wifitemo ubushobozi bwo kurwanya impumuro mbi mu kanwa ndetse kandi ugatuma amenyo yera mu buryo karemano. Ni umuti mwiza cyane ko ufasha gukomeza ubuzima bw'akanwa. SP6 yifitemo impumuro nziza ya mint, tandukana no kugira impumuro mbi mu kanwa ndetse kandi abifuza ko amenyo yanyu aba urwererane uyu muti urabafasha. Kubifuza kurangura muduhamagare kuri 07887840663. SP6 Super Probiotic Toothpaste. Uyu ni wo muti nari nkeneye pe.